Muraho, ndabishimye cyane cyane, ariko noneho mbanje no kubashimira mu by'ukuri, mbivanye ku mutima, mbikuye ku mutima wanjye. N'ubu sindagarura ubwenge, ntago ndamenya neza aho ndi n'ibyo ndimo n'iki byose. Shimira cyane Sura n'uwamanya hamwe na Prosebo n'abana bari kuri operation, bari kuri tele. Namwe twafatanyije, mwese mwafatanyije abayo bari kure, ni ukuri mwese. Kayumba Rugema, Imana iguhe umugisha. Kigenza Ivan n'abandi mwese, abo ntamenye kuri uru rubuga. Mana yanjye, simfite icyo navuga n'icyo nareka, gusa Imana yo mu ijuru yonyine. Afande Rutagengwa, Rutayomba, Afande Rutayomba, mwese mbasabiye umugisha w'Imana, ni ukuri mwakoze kurokora ubuzima bwanjye. Tubahaye ikaze abakunzi b'urugano aho muherereye hose, tubabwire ko ibihe bimeze neza mu Rwanda, abari hirya no hino, abari mu mahanga, abari mu nguni zose z'igihugu, tubabwire ko ibintu ari munange, ibintu bimeze neza. Tubasaba gukora subscribe, tunabasaba gukora like, mugakora comment hariya hasi. Abari hirya no hino rero turabiseguraho, by'umwihariko abakunzi bacu, tubabwira ko tumaze iminsi tutaboneka kubera impamvu zitandukanye. Njye rero ni Jean Paul Kayitare nk'uko bisanzwe, uru ni Urugano TV, ariko tugiye kugenda noneho tubagezaho inkuru z'urukurikirane, inkuru z'uruhererekane. Inkuru tugira ngo tubaganirireho, kugira ngo abantu bajye bamenya ese ibivugwa, kubera iki biba bivugwa, kubera iki hari abantu baba bakwiye kumenya ko ibintu runaka, hari abumva ko biba biteye urujijo, hari abumva ko ari uko nguko bimeze. Urugero, muzi inkuru imaze iminsi ivugwa y'umugabo bita Sergeant Robert Kabera. Sergeant Robert Kabera, tunababwira ko hari amajwi twashoboye kugeraho, aho uyu mugabo abwira uwitwa ashimira uwitwa Sura Nuwamanya, agashimira Prosi, n'undi mukobwa cyangwa se umudamu witwa Prosi. Abangaba abashimira ku kuba ngo aribo bashoboye kumufunguza akava mu nzego z'umutekano, kuko murabizi ko mu minsi ishize yarafashwe. Kugira ngo mushobore kumenya neza uko ibintu byifashe, uyu Robert Kabera yavuye mu Rwanda mu 2020 akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana we yibyariye. Ngira ngo ibyo ngibyo binashimangirwa n'umuvandimwe we witwa Sade Ngabo, niba ntibeshye. Uyu Sade Ngabo yumvikanye yitandukanya na mukuru we, avuga ko ibyo yakoze ari sakirire, ko ari ibintu bibi bidakwiye. Umunyarwanda yarafashe umwana we akamusambanya, yarangiza agatoroka, ahubwo akagenda agaragaza ko ari impamvu za politiki. So, umuryango we washoboye kwitandukanya na we, ugaragaza ko ibyo yakoze yagombye kuba bikurikiranwa, ariko agakomeza akareka gukomeza kuvuga ko ari ibibazo bya politiki no kuba ngo u Rwanda rumugendaho. Uyu Sergeant Robert Kabera unazwi cyane mu bijyanye n'ubuhanzi, by'umwihariko muri Ame Jazz Band, yabaye ikirangirire, ariko igihugu kiramufata nk'abandi bose, akorera igihugu akajya abishimirwa aho yagiye anazamurwa mu ntera. Kuba rero yaraje guhita ajya Uganda, akagaragaza ko Leta y'u Rwanda ngo imukurikiranye kubera impamvu za politiki, ndetse ngo no kuba ari mwene wabo wa Lt Fred Gisa Rwigema. Ntabwo ari ko bimeze, kubera ko ngira ngo icyo yahungaga mwese muracyumva, ndetse muranakizi, byagiye bivugwa cyane mu itangazamakuru. Sergeant Robert Kabera rero icyaje gukurikiraho, ejo bundi amaze gufungurwa kubera ko yari yaketsweho kuba afite intwaro
imbunda mu rugo iwe, arasakwa, ajyanwa mu nzego z'umutekano, nyuma ararekurwa, ariko kubera ka kaboko k'abantu bari mu mutwe w'iterabwoba wa RNC babijyamo, babyinjiranamo n'abantu bo mu nzego z'iperereza bakorana nabo, bituma aza gufungura. Akimara gutaha Sajenti Robert Kabera yaravuze, hari ijwi yashyize hanze ashimira uwo polisi, ashimira Sura Nuwamanya, avuga ko ndetse na Rugema Kayumba muramuzi cyane kuri social media, abashimira cyane ko bakoze ikintu, igikorwa gikomeye cyane, bakaba bamwimanye ngo yari agiye kujya mu menyo ya Rubamba. Ariko ikintu dushaka kubereka cyo ni kimwe, ni uko Kabera Robert yamaze kujya muri network y'abantu bari mu mutwe w'iterabwoba wa RNC. Niko bimeze, kubera ko nk'uyu Sura Nuwamanya ndetse na Prosi bashinze ikintu cy'organization, niba ari Self Worth Initiative, ntabwo nibuka neza, ariko icyo kintu niwo mutaka bakoreramo, bakabikora bitwaje kuri kurutinga abanyamuryango ba RNC ajya muri uwo mutwe w'iterabwoba. Ariko noneho umuntu utajoyininze RNC, habaho ubugambanyi, bagakorana n'izo nzego z'iperereza za CMI n'iki, noneho ba bantu bakabashimuta, bakabagerekaho ibyaha byo kuvuga ngo ni za maneko zaje kunekera u Rwanda. Mwagiye mubona benshi ukuntu bagiye batotezwa, bamwe bakorerwa iyicarubozo, bamwe barataha, abandi babara mu magereza, nuko nguko. Aba rero ari Prosi na Sura Nuwamanya ni aba agensi ba RNC, arabakorera, urumva mafia zose baba bari kumwe, nuko kubashakira abantu bajya muri RNC. Ntabwo wavuga Sergeant Robert muntu urangiza usuke uwo Sura Nuwamanya ba yashimiye cyane, kubera ko Sura Nuwamanya arazwi cyane hano mu Rwanda, yabaye umunyamakuru muri The New Times, ngira ngo abenshi mu itangazamakuru murabyibuka igihe Sura Nuwamanya na Mukombozi uyu nguyu uba muri Australia, harimo n'andi mazina ntashaka kugarukaho, ukuntu Sura Nuwamanya ari umuntu uhembwa neza mu itangazamakuru, arangije ashaka kugumura abanyamakuru ba The New Times, kubera ko ngo Mukombozi yandikiwe yirukanwa ngo nabo ngo birevolte. Sura Nuwamanya ni uwo nguwo. Sura Nuwamanya muri kamere ye nta cyiza aba ashaka kubona ku Rwanda, nta cyiza aba ashaka kubona ku iterambere ry'igihugu. Niyo mpamvu iyo habonetse chance iyo ari yo yose, nk'uko nguko aba bantu batoroka ubutabera bw'igihugu bakagenda bakajya za Uganda, abasamira hejuru. Mu kubasamira hejuru rero ahita abayobereza muri RNC. Ngira ngo mureke, reka mbahe umwanya mubanze mwumve iryo jwi rya Sergeant Robert Kabera abashimira, agaragaza ko nyine ari abantu b'ibitangaza, ari abantu bakomeye, bamukuye ahantu hakomeye cyane. Namwe nimunyumvire. Muraho. Ndabishimiye cyane cyane, ariko noneho mbanje no kubashimira mu by'ukuri, mbivanye ku mutima, mbikuye ku mutima wanjye. N'ubu sindagarura ubwenge, ntago ndamenya neza aho ndi n'ibyo ndimo n'iki byose. Shimira cyane Sura Nuwamanya hamwe na Prosi, bona abana bari kuri operation, bari kuri tele, namwe twafatanyije, mwese mwafatanyije abayo bari kure, ni ukuri mwese. Kayumba Rugema, Imana iguhe umugisha. Kigenza Ivan n'abandi mwese abo ntamenye kuri uru rubuga, Mana yanjye simfite icyo navuga n'icyo nareka, gusa Imana yo mu ijuru yonyine. Afande Rutayombwa
Fandotayomba mwese mbasabiye umugisha w'Imana nukuri mwakoze kurokora ubuzima bwanjye ko nabaga ndyamye hariya nabona ko amaraso yanjye agiye kumanuka mu mva muri rwa rwobo nkareba umubiri wanjye ugiye guhinduka umukungugu navuga nti Mana umukungugu ntabwo washobora kukuramya uramwe n'abantu bazima nibuka Zaburi ya 30 niyo navugaga kenshi cyane ariko Imana yatabaye imigambi y'abantu bari bagambiriye ibyo baguze byabapfanye ubusa nzi neza ko baguze polisi nzi neza ko baguririye ariko byabapfanye ubusa n'ubungira ngo barimo barashwana n'abo bagabo bariya matayobewe Imana rero yabikoze basembye tebakidangamo iramuka amajya batusoboze na kuzona gusa sinzi icyo navuga gusa waka yakoze akazi mbona abana yakoze akazi Mana sinzi ubu ngubu ugiye sindanamenya neza abo sindagarura ubwenge mureke ndyame nduhuke nzabavugishe pe Nshuti bakunzi b'urugano ngira ngo murabyiyumviye abantu bose baturuka ubutabera bw'igihugu baragenda bakajya mu mitwe y'iterabwoba by'umwihariko muri RNC ubwo hari n'abandi benshi ntiriwe ngarukaho ubwo simvuze Maitre Rusagara Ignace simvuze n'abandi benshi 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 bataba Uganda ariko baba mu bihugu bya SADC niyo mpamvu rero uzumva abantu bose baba mu mutwe w'iterabwoba wa RNC uzasanga kamere yabo uzasanga ari abantu bashyize imbere amafaranga uzasanga ari abantu bashyize imbere ubugizi bwa nabi burumvikana impamvu mvuze amafaranga ni uko iyo habonetse chance yo kuvuga ngo basebye igihugu basebye gahunda za leta ukamuha amafaranga tuvuge amadolari 500 nawe iyo arangije arayakira yamara kuyakira agasebya igihugu so nagira ngo rero mbereke ko ibi bintu Robert yavuze byo gushimira aba bantu ndetse n'abandi tutavuze tutagira ngo tubereke ko aba bantu ikintu baba bagamije ni indonke no gushaka gusenya igihugu mukomeze mukore subscribe turakomeza tubagezeho ibiganiro byacu nge ni Jean Paul Gaitari.